Hano ni muri Action Driving and Language School. Twigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane, arizo English, French, Swahili, Chinese hamwe n'izindi zitandukanye. Ubona provisoire mu gihe cy'ibyumweru 2 byonyine, permis mu kwezi kumwe. Byombi nta muntu utsindwa. Ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane, harimo TOEFL, IELTS, DELF, TEF n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane. Ikaze mu Bavuga yuko beza babyiruka mu myaka yose, nyamara wowe hogoza n'ubu ntabwo uragahinyuka, bituma nkuratanya nibwa iyi. Akazi kabuze ni ahantu wandangira. Uzi wa musomali kutazi ibijya mbere, akazi karabuze waraye. Ni ahantu wakura akazi. Ko nari nzi yuko se nawe ufite akazi muri uno minsi byagenze bite? Barakwirukanye cyangwa ufashe umugore wa boss wawe? Reka ibyo nakoze namenye amadongo bahita banyirukana, ariko ngo akazi bari bagiye kumpa ikara ko kunika. Wagashobora se nkujyane ku kazi? Ko nagashobora, ariko ako kazi kawe nari nkuzo batafata abagore ba boss wawe. Reka wese warahehetaga. Nararokotse, ntabwo ndi uwa kera, nararokotse. Ahubwo wowe mbwira ako kazi nkuhaye nimba wagashobora, tugende njye kukwereka. Hari umubosi inzi ugafite wakora umuti kawe agahemba nkangahe? Unetse neza ukaneka neza fresh cyane, baguhereza nka 5 ku kwezi. Ubwo ako kazi ni karimo urukora. Reka ubwo nyine nawe unetse nabi urwara rwagenda. Okay, ariko uwo boss aba adafite umugore, ko ndabizi abagore b'iki gihe basigaye bizanazanamo nyine, nawe urabyumva. Nta mugore afite usibye nawe kagenda nyine ko yabaye nk'ihene z'imeshi. Nta mugore afite, ubwo tugende. Ahubwo none se ubwo arashaka kunekaneka iki muri make nta mugore agira? Oya, we araza kubikwibwirira, sibyo? Yewe wansabye akazi, se wasabye gusa uko ndi bugusobanurire akazi ukuntu kari bugende. Gende umubaze ako kazi ko. Dore ni ahangaha kandi uno mubosi nkuzanye nta mikino afite, yarinjeshye. Rero nujya kuzana ibintu by'imikinakino azanakwirukana. Ahubwo twinjire tugende. Nta kibazo, twagere turebe. Dore ngaha ni ahangaha. Nanga. Nanga. Tukatwakete. Cyangwa uyu nguyu niko na. Ni umubosi man. Nzizi ziye. Amwiriho sumabari. Yego maniga yanjye. Nari nkuzaniye uwundi mukozi kugira ngo imirimo yawe utazaza uyifasha wenyine. Ariko se shadoro shukuru ko twarashwa kwe ariko se shadoro akadore shukuru ko twarashwa ubu ngubu nguje kwera icyanga. Umva boss wanjye, ndabizi ejo bundi ko twashwanye kandi twapfuye gusa. Urukumva ejo bundi twarashwanye. Urukumva nagiraga ngo nubwo twashwanye twabanaga neza, kubera numvaga imirimo yawe ikaze nakuzaniye undi mugema wanjye. Agufashe mu turimo. Uyu we azakubaha neza fresh. Ariko wa mugabo dore utazanye ngo umujura nkawe. Uno mwana ni imfura, yanakwibwirira, nakwibwirira. Noneho ubwo ngubwo nimwizera, mwizere. Njyewe hose baranzi, ntabwo njye ubu se naba ndi umujura nkaba nambaye iki? Njye hose baranzi, nkora neza akazi kanjye. Ariko dore ubundi rwose dore inkoko zanjye zose barazijyanye. Ahubwo wampa akazi kugira ngo izo nkoko no mu yindi minsi batazaziba, azajya nzikurindira. Aha rero kandi ngore dore akazi, ntabwo dore wazajya uzirinda ijoro n'amanywa. Cyane rwose. Ubwo se ako kazi kaba katavunanye? Ubwo rero rwose ngenda agiye muganire, sibyo? Kuzantelefona wumva ukuntu ibintu biciyemo. Ntari bituzavugana kandi aha dore kandi ko ngore dore nzanaguhemba. Ntari nta kibazo. Nta kibazo bro. Ntari bireka muvugane genda. Ako kazi kameze gute? Umbwire n'uburyo gateye, nanjye mbona aho nkushyira amafaranga. Ariko se sha, dore nahereye kare nkubwira ngo ni ijoro n'amanywa, dore inkoko zanjye dore wazajya uzineka abajura. Aha rero nkaguhemba. None se ubwo wajya umemba ngahe ko wumva ari amanywa nijoro? Aha rero ubwo ngubwo dore urebye ntabwo 5000 yuko ntabwo 5 se ubwo urumva naba nikode, kandi nubwo naba mbano nta mukozi ugihembwa amafaranga 5000. Ariko se sha, aha dore ko uri kwirozonga ubwo ngubwo dore urara hanze. Njye ndara hanze ubu ngubu, mvuye kwitoza mu gisirikare wowe. Ahubwo wowe nuguma kwirata aho ngaho ndaza kugira iki? Kujya nkuneka ibyo ukora byose, kandi nzi bambwiye yuko amakuru uzana n'indaya mw'ibipangu byiwe, ugatuma bazitera inda z'indaro. Bisesereza wa mwana we, njye ntabwo ari indaya dore ubu ngubu. Ugumye guseka aha. Ahubwo wowe ibyo tubireke, twivuganire kw'ako kazi, mbwire neza uburyo gateye. Ariko ibyo ntanabyumvishe. Ahubwo se nshakubwira amafaranga urama ni 50,000, bitaba ibyo mwitahira. Sha dore mbonye wizeye yuko dore ibyanjye byose urabizi, mbonye wizeye. Ngora dore ni 45,000 rwose. 45 ako kazi ndagakora, ndi kumva ari na keza ko nakoraga bampembaga 20,000. Noneho ubu ngubu ngiye kugakora ku kwezi. Kwezi urajya wibwiriza nawe umereza, ariko kugira ngo nangere nkakore amavansi. None se iyo uvansi ari nkangahe ubwo ngubwo? Wowe urama ayo wifuza, kuko njye ndi kumva inzara imereye nayo, mbanza njye kwika icyaha. Sasa ndaguha 500. 500 nawe ni make, ariko kugira ngo n'inzara mfite ipfa kuyazana. Ntabwo rero kamwizere rwose ngiye nyagwe. Ngahe nda. Ariko umenye yuko iminsi iri imbere urajya ungaburira, unyereka aho ndara, kuko ntago najya nkukorera ku ndara mu kinani. Aha kandi zino numvira pe. Aha dore uzajya uteka gute kandi uryamye ibyo ngubwo? Nyine njye nzaba ni aho nzajya mba ndi, uzajya ungaburira, uzajya uteka unzanira ibiryo. Ibyo ntibyumvikana? Yego nzakugaburira gusa. Okay, ibyo nta kibazo. Ahubwo se ku kazi kazatangira ryari? Yego nkifuza kaba nk'ejo. Ejo nta kibazo, ndaza gutangira. Bye.